Kirafinda Sekibo Fred umusaza ukuri wakataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200. Mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali. Allo, allo. Allo, yes, yes, perezida. Nyakubahwa perezida w'ishyaka rya Rwanda, mwaramutse neza. Perezida Perite, ndababona nta kabuza, nta nkomyi, 600% ndababona kabisa. Nanjye ndabayoka, ndababona neza, kandi mu gasaraba ka satelite ndabona muhagazemo neza. Aho ngaho ugeze, aha igiraho akaboko k'iburyo gashire ahagana hasi nko ku kibero, aha gutyo. Ubwo rero aho ukoze umuti. Yes, yes, ndahumva cyane. Ariko se mbere yuko dutangira ikiganiro rutanga gusuhuza nabyo ni ibisanzwe, kuko tuzi ko muri Rudaho twaba turi bose baba Ruda, kandi tujwe kwitwara neza nk'abanyarwanda beza ba ikinyabupfura ndangabantu abantu kenshi turabisanga muti. Hanyuma njyewe ndagira ngo wenda nkwibarize, wumva ukoresha teme tutaritumenyereye zizazanwa n'abaruda, ndetse bisasagare no mu mashuri no mu banyarwanda bose aho bari ku isi yose n'isi yose na Afurika muri rusange. Tutukunda gukoresha ubwo mu iki gihe nko kuyuka abaruda, tuzi yuko ukunda kuvuga ngo abaruda turayuka. Wowe ubyumva ute, ubivuga nk'iki? Birumvikana kuyoka ni ikinyarwanda cyabayeho mu binyejana byatambutse, bivuga kureba kure. Birumvikana umuntu ureba kure wese, uwo ni the greatest philosopher, ni insabwenge y'agatangaza y'akataraboneka twifuzamo buri munyarwanda wese. Birumvikana gushungura akareba kure, kandi arebesha ubwonko aribwo arebesha kure, kuko bwo bushobora gutekereza ibya kure aho amaso atagera. Birumvikana, birumvikana neza. Yes, yes. Yego, yego. Ibyo ni byiza. Hanyuma mbere yuko tujya ku ngingo nyamukuru uyu munsi, uzi ko turanze guca muri ka gace kacu gasanzwe k'ibibazo by'ubwenge. Ubu noneho ibibazo by'ubwenge nibyo biri bubanze, hanyuma dusoreze ku ngingo nyamukuru uyu munsi utanga n'umwanzuro nk'uko usanzwe ubigenza. Murakoze. Ikibazo cya mbere niba ukubaze ni ibibazo bibiri. Icya mbere cyagiye kiti, ese tumenyereye ko upfuye leta no mu zindi zayiba ibanjirije ari ikintu cyo gucuruza. Umwuga w'ubucuruzi ni umwuga waje na mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, wari uriho gucuruza n'ibisanzwe. Mbese wowe wavuze ko uzavuga ubucuruzi, uzagangahura ubuganga, ubucuruzi, ubuvuzi, ubwikorezi, politiki, ndetse n'ubuzima, siporo n'imyidagaduro n'ibindi byinshi n'imibanire mpuzamahanga myiza. Wowe ubona hariho mu bucuruzi ikintu kimenyerewe nko kujumuza cyangwa se bagayiningi cya guciririkanya byingunogoje muri iki gihe ngo ngiye naciririkanya igiciro? Niba usanze ipantaro umucuruzi akubwira ati ndayigurisha 5 nta yandi mananiza, ukavuga ati uje kugura akavuga turigiza nkana turakora icyo bita bagayiningi cyangwa tujye mu biciro, hanyuma niba wari uzuze ko ipantaro ari 5 njyewe kubera ko twagiye mu cyo bita gucikanya uze kuyimera 1000. Ese wowe nturi umunyapolitike gusa, uri n'impuguke mu by'ubukungu ndetse no mu bucuruzi ndetse no muri ekonomi, wowe ubibona ute kuki byimunogoje mu iki gihe? Ubona biterwa n'iki? Wenda ndakubaza ikindi nyuma ubanje kusubiza icyo. Urakoze kumwimbiriza.
Birumvikana ibibazo by'ubukungu byose bigendana na forces of demand and forces of supply. Birumvikana ubushake no kubaho no kuboneka kw'abakiriya benshi bigira uruhare rw'isoko kurema. Birumvikana rikaza no kuremuka ibicuruzwa byose byagemuwe n'aba suppliers, abagemura, abahinzi n'aborozi bose n'abanyabukorikori n'ibindi bitandukanye by'imva ruganda byose babiranguye babiguze babihashe byashize. Birumvikana imbaraga z'abaguzi n'imbaraga z'abacuruzi birumvikana n'iryo shingiro. Iyo abacuruzi baze ari bake, ibicuruzwa ari byinshi, birumvikana abacuruza ari benshi, birumvikana abacuruza imari yageze ku isoko ari benshi, abahaha ari bake, ibyo byose bigira ingaruka, birumvikana inkurikizi. Noneho duhere ku gihe ibicuruzwa byamenywe ku isoko ari byinshi, abahashi ari bake, ibiciro bihita bigabanyuka. Naho iyo abahashi baze benshi ku isoko, hagemuwe bike, birumvikana ibiciro birazamuka. Birumvikana ubwo mu Rwanda ikibazo kihari mu Banyarwanda ni ukuvuga ibishanga byose byigarurijwe n'itegeko ry'ubutegetsi n'abategetsi barabitwara babinyaga rubanda, kandi rubanda rwabibyazaga umusaruro mu buhinzi bworozi. Birumvikana ntibashiraho politiki nziza yaho ahagomba kurindwa n'ahagomba kororerwa, kandi nyamara n'ikimenyimenyi n'igihanga twabafatanye ibyo bishanga usanga henshi abategetsi bo bakomeza bahingamo bororeramo ariko bakabuza rubanda rwa gisesekara kubikoresha. Urumva bo amatungo yabo akagubwa neza akamererwa neza, nabo bakagubwa neza bakamererwa neza, ariko amatungo y'abakene ngo yororerwe mu biraro. Birumvikana ugasanga aho babaririye mu mibare babakubitira mu ideyi. Urumva ubukungu ntibushobora kwiyongera bw'abaturage mu gihe bororera mu biraro gusa. Na birumvikana nta bworozi bugari buhari, hororwa ubwo bwonyine butoya ku gipimo gitoya. Birumvikana muri uru rwego rero ku isoko ryo mu gihugu ry'imbere mu gihugu no ku isoko mpuzamahanga habaho ihungabana. Ni ukuvuga bizatuma haboneka umusaruro muke, noneho ibiciro bihite bizamuka kubera dufite abaryi benshi ariko abakozi ari bake. Ibyo bigatuma ibiciro nimba biri hejuru cyane birusha imbaraga abahashi, batagira ifaranga, noneho ugasanga abaturage b'abakene babonaboneyemo. Birumvikana bakitirisaza mu maso batagira icyo kurya, kukajya kugura n'ikiro cy'ibirayi agasanga kiri ku mafaranga yo hejuru n'ikiro cy'ibitoki, byose ugasanga kubera umusaruro ari muke babicuruza ku munzani, ariko umusaruro yari mwinshi bapima mu bitebo, ku mabase no mu magunira, gutyo gutyo. Urumva mu dufuka, urumva ni muri uru rwego mu Rwanda kuva bapima ku munzani ni igihanga twabafatanye, nanone kigaragaza ko hari umusaruro muke haba mu buhinzi, haba mu bworozi no mu bindi byose by'imvaruganda. Murakoze cyane kubw'iyo mpamvu n'iyo ngingo nziza cyane kaminuza. Murakoze nawe nyakubahwa Perezida w'ishyaka rya Ruta. None Perezida Profesa, wowe ubona guciririkanya icyo ni igihanga cya mbere uvuze, ariko se guciririkanya cyaba ari kimwe mu kizi miti cyangwa mu mpamvu cyangwa mu muba w'impamvu cyangwa mu gihanga mu bihanga byinshi muri kimwe mu bihanga mwabafatanye kiza nk'umusaruro cyangwa result yo kuba bagahinga cyangwa se guciririkanya, nabyo ni kimwe muri uwo muba w'impamvu ugaragaza ko mu Rwanda yaba ubucuruzi n'umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'inganda ari muke.
Birumvikana niyo mpamvu narindi gusobanura haruguru ko muri trading n'ubucuruzi haba domestic trade and international trade ubucuruzi bw'imbere mu gihugu n'ubucuruzi mpuzamahanga hose umusaruro ni muke imbere mu gihugu ni muke mu bene gihugu n'abanyamahanga baba imbere mu gihugu bakorera imbere mu gihugu bafatanyije na bene gihugu birumvikana n'umusaruro uturuka mu mahanga ni muke w'abanyarwanda birumvikana aho ni muri uru rwego usanga badipeninga ku mfashanyo z'amahanga bakabeshwaho ingengo imari gatungwa n'inguzanyo y'amahanga izishyurwa kandi mu mafaranga menshi cyane ikiguzi cyayo kikaba kiri hejuru ugasanga igihugu gifite imyenda myinshi kubera umusaruro wagenda guba muke haba imbere mu gihugu n'uturuka mu mahanga ukuyemo ayo madeni iyo myenda Biro bagenda bafata abo banyapolitike kandi iyo bayifashe ntibayishora muri priority sectors ahubwo bayashora mu mifuka yabo no kuguramo amamodoka henze no kubakamo inyubako zihenze kugira ngo bakange kange rubanda ko ari abakire ko rubanda ari abahanya ari abatindi ari banyakujya ari abakene babashire mu byiciro by'ubudehe bo baba kontroringiraho baba masteringiraho babagenzuriraho noneho baba manejingiraho none abaturage babona inzu z'abategetsi n'imodoka z'abategetsi n'imyanya bigwijijeho mu butegetsi ngo baturage ngo babatinye babahabuke kandi ntibamenye ko abaturage babayoka babareba babasuzuma bakamenya ko ari misoro ya rubanda banyereje n'imfashanyo zahawe igihugu zihabwa rubanda nazo banyereje ibyo byose ugasanga barikirigita barumva batwika inzu bayirimo batwika ubukungu baburimo urumva ni muri uru rwego rero guciririkanya mu biciro mu Rwanda ntibishoboka abaguzi ntibaciririkanya ahubwo barategekwa urumva abacuruza ibintu nibo bategeka ngo turashaka ya wayabura ukagenda nta bargaining point ihari birumvikana nta satellite cyo gatoya urugifite ijambo komeza nta kibazo karame karame Satelite yari ku cyo gatoya wari ugifite ijambo rikomezanye wari uvuze wari ugeze ku byo guciririkanya abanyarwanda n'amategeko y'iciro birumvikana abanyarwanda biri fixe bidahinduka umuntu ageza guhaha azi igiciro ku buryo baterwa banacirikanya nawe yatange kuko imirimo izaba yaragwijwe muri bose hanyuma abeho ubwumvikane nta yandi mananiza inde abumenye bumuganiriza mushyire mu nzu ntacyo halo halo yes narimbajije nti muri ruga guciririkanya bizabaho cyangwa bizavaho kubera ko wowe abantu bose bazabihaza mu biribwa no mu mikorere no mu kazi umuntu abe ibiciro biri fix by'ibihe byose ku buryo nta muntu uzapfa kuvuga ngo ngiye ku isoko ntazi igiciro cy'ibirayi ibyuma bishaje umwambaro cyangwa urukweto uwabigeje mwite muri muda ku giciro ku ngingo irebana no guciririkanya kumasoko birumvikana baje ikibazo cyiza ngengabukungu ngengangingo birumvikana ni nziza cyane ni na cyiza ni ukuvuga bazajya baciririkanya ku ngingo ivuga iti umusaruro ni mwinshi abakozi ni benshi cyane abakora ni benshi noneho hajya mu buhinzi abahinga ni benshi aborora ni benshi abacuruza ni benshi inganda ni nyinshi abanyenganda birumvikana buri sekta yose buri gisate cyose gikora neza kitahiriza umugozi umwe n'ibindi bisate umusaruro ukaba mwinshi ukaruta ubwinshi bw'abaryi birumvikana icyo gihe ibiciro biziyobora byitegeke bimanuke noneho nibimanuka birumvikana umuntu
munajizaja ahaha ukwa mishaka noneho ninganda ziyungurure ibiva Uganda mva buhinzi nubworozi nono zibiyungurure nabyo bigaruke ku isoko birumvikana umusaruro ube mwinshi nubundi biciro byiyobore bibe hasi bitume nifaranga ry'igihugu risubirana gaciro naho ibiciro biri hejuru bigenda bizamuka nifaranga ry'igihugu ritakaza agaciro birumvikana turumvikana neza aha aho ngaho kuri satellite hagarara neza nkuyoke turebane neza aho mugasara abantu alo alo ningivuga ati wowe uzanye ubuyobozi bukorera kuri tele icyo ni kimwe kandi ubuyobozi bwawe kugira ngo umuntu agere kuri nyakubahwa perezida wa Ruda uzaba ari nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda igihe ugiye kurahira hazabaho uburyo bwinshi bwo kuba bavugana nawe yaba bari mu mahanga yaba bari mu gihugu yaba ndetse n'abari mu ngengero mu nkiko z'u Rwanda hirya buri muntu wese buri muturarwanda wese uyu munyafurika n'umuntu wese wo ku isi azaba yemerewe kuvugisha perezida wa Ruda icyo ni cyiza icyo twa nge nagira ngo umwibarize ni hazaba hari uburyo bwinshi bwo kukugeraho yaba uburyo bwo kuguhamagara kuri video n'uburyo bwo kuguhamagara uburyo bwa telefone kuri interineti bakwandikira n'uburyo bwo kuvugana dukoresheje za Skype turebana imbona nkubone ku buryo nagira n'icyo kubaza kukuma dokima arebana n'ibya Ruda tunarebana yaba ari umukozi wa leta n'uwikorera cyangwa se umukozi wenda wo mu bindi ariko uri mu gihugu kindi hirya y'inkiko z'u Rwanda ndagira ngo mubaze ese hazaba nujya kurahira uzatangaza nk'uko usanzwe ubikora naho ikiganiro kirangiye ugasiga kontakiti z'abantu bakuboneraho hazaba hariho n'umurongo wo kugira ngo yaba ukorera leta n'uwikorera umunyarwanda utuye hanze mu Rwanda hanze y'u Rwanda cyangwa mu gihugu imbere abashe kuba yakubona kuri video mukavugana mureba n'imbonankubone kandi satelite amarezo adacikagurika nta kibazo uwo murongo urahari warawugegenye cyangwa abashakashatsi n'abantu b'ikoranabuhanga muri Ruda bazabigufashamo numara kurahira birumvikana zaba izo nkoranyambaga zose iyo mirongo yose izaba ihari yes neza hari abanyamakuru bashinzwe ibyo ngibyo birumvikana itangazamakuru rizaba rihari noneho ku byihutirwa kubashaka kuvugana perezida wa Ruda bagahamagara ku nomero ngendanwa agasaraba 25 7 4 8 6 2 6 2 bihamagara perezida wa Ruda mu Rwanda hose East Africa na Africa no kwese hose bakamubaza ibindi bisobanuro byose aho ngaho ni ukurinda atazagira umutegetsi umutekinika wenda asha kumunigana ijambo umuturage kandi birumvikana ashaka kurigeza kuri perezida wa Repubulika birumvikana ibyo byose twe twarabigegeniye twakoze umuti nta muntu zatekene ku muturage n'umwe birumvikana byose bizabiri ku murongo ugororotse udahetama tutanga serivisi yihuse nk'umurabyo birumvikana nicyo cyatuzanye abaruda tuzana impinduka n'impindura amatwara mu buyobozi birumvikana kurusha bamukeba bacu bitandukanye nyina bamukeba batu banzirize bose urakoze nyakubahwa perezida w'ishyaka rya Ruda ariko uvuze nimero yawe kuri telefone nge ndi kwibaza hazaba hariho na video ariko se ukenewe n'abantu benshi kandi mu gihe gitoya tuvuge nk'aya masaha turi ku murongo wa telefone tugushakisha turi benshi ariko nuko nagize imana akaba ari njyewe kugera abandi wenda barategereje bihangane nimba nabo barajyaho uzaremana byingute niba ufite abaguhamagara kuri video
ufite n'abaguhamagara kuri ku buryo bw'amajwi hari n'abashaka mukabona na kuri video ku buryo bw'amashusho uzabigege mute ndese uzabyitwara muke birumvikana perezida nyaperezida uhaguruka ku mwanya w'umukuru w'igihugu ufite ubushobozi ubu na buriya birumvikana nge ndashoboye kandi ndabasha birumvikana no gukwakwanya nibyo byandanze kuva mu bwana nkubita hirya hino bose nzajya mbasubiza haba ku mavideo mavideo calls birumvikana no mu buryo bwose bwo kwandikirana no kuvugana ku matelefone birumvikana kuri cellular namba yanjye natanze birumvikana ibyo byose nge ndi good manager nzabimanijinga neza umuyobozi nyamuyobozi nusubiza abaturage ibibazo bamubaze kandi agatanga serivisi yihuse kandi nziza kandi inogeye bose murakoze ku bw'icyo kibazo tunova no kuri iyo ngingo hanyuma tugahita twinjira muri ka kanya benshi bategereje kuri satelite kumva ariko ingingo y'umunsi nyakubahwa perezida wa Ruda wa ngira ngo ufunze kubivuga ko ibyo muri Ruda mwarabigeje kandi bizaba bibereye bose si ubuhe bw'ibihekane ahubwo ni uburyohe bw'ibihekane kandi uyu perezida w'abanyarwanda bose abisi bose n'abanyafurika batura Rwanda n'abatuye hirya y'inkiko z'u Rwanda mazi magari mu ndege n'abakure wowe wavuze ko ngo hari wenda sinibanga ni imwe mu mpamvu zikubere mu gitabo cy'impamvu nziza 2022 ku rwego rw'isi u Rwanda na Afurika muri rusange z'abaruga ko hari imashini izaba ihari umuturage yaba iri automatic umuturage agashyiramo ikibazo cye afite kubaza perezida wa Ruda yo igahita imusubiza immediately cyangwa igahita imuhuza na nyiri ukubaza icyo kibazo kugira ngo binihute bisubize abantu mu buryo bumwe ubu na buriya kandi mu gihe gito bose bataye banyuzwe kugira ngo binagufashe no kuyobora neza kandi serivisi inoze igiye kuri bose icyo gikorwa cyaba kiri guteganywa cyangwa se uko bivuze nibyo iyo mashini cyangwa se iryo tumanaho iryo koranabuhanga mpuzamahanga mpuzamakungu urarifite birumvikana ibyo byose twarabigegeniye birumvikana hariya iyo mvuga ntibimbuza kuba nandika nandikira umuntu ubutumwa bwa SMS haba kuri foni mesaje cyangwa kuri email birumvikana kandi hano ndimo kuvuga ngeza n'ijambo ku baturage hirya no hino haba mu Rwanda haba East African Community haba muri Afurika no ku isi hose birumvikana twe dukubita tunangura dutanga imirongo myiza nta serivisi batu bora na rwose twe twaje gutanga serivisi urakoze nyakwa perezida urakoze kandi gutwunganira ni byiza kandi twishimye kuko ibyo tuzabitoza n'abazadukomokaho tubatoza umuco ndanga abantu mwiza kugira ngo Imana nayo izishimire ibyo hanyuma rero abantu benshi umwanya wageze nta wundi hagarara neza ndakubona aho ngaho deba uriya muntu uri gutambuka urebye ukebutse kareba wirangara komeza neza urebe kuri uriya ahagaze umusaraba uriya wambaye ishati y'umutuku niho umusaraba wa satelite utongereye yewe ndagira ngo wenda mbandaze abantu bose banyumve kuko ababitegereje ari benshi ingingo nta yindi tumaze iminsi tubona ku mbuga nkoranyambaga twagiye twumva ubitangaza ku mbuga nkoranyambaga zawe abanyamakuru mpuzamahanga mpuzamakuru bakubaza ndetse yaba abimana ishoboje bakakugeraho yaba abari mu mahanga ya kure ndetse n'abantu bose babitekereza ubintero nta yindi muri Ruda nivuga ati habeho arusha ya kabiri imishyikirano y'amahoro isinywe ku ruhande rw'abaruda na leta y'u Rwanda imishyikirano yego mu kiganiro cyabanje waradusobanuriye uko wayigegennye n'impamvu nziza nyinshi ijana tutavugira kuko
nagaseke gapfunguye tuzapfungurira rusha rudaye dizayo tunabona ni results zavuyemo iyo mishikirano se icyo gihe nashaka kukubaza ni ubona wabaye igihe cyo kwitekereza kugira ngo bagusubize kuko ubu ndakeka aho tuvugira ha UN irabizi umuryango w'abibumbye wa Afurika yunze ubumwe East Africa n'indi miryango yo mu karere nka za CPG zose baramenyesheje batanze communique uwo ubona bi inkoko niyo ngoma yego ntitwavangura bihigiye kingana iki ariko se imishyikirano izemerwa cyangwa bazareka n'andi mananiza perezida w'udage kurahira kuko arashoboye kandi turamubona mu bushobozi bwo kugira ngo ibyo bigoye abanyarwanda n'ibyo bitabo by'impamvu nziza nyinshi z'abarunda zo mu bikorwa urakeka alternative hagati aho ngaho yihutirwa yihe mu gihe imishyikirano yaramuka iburijwemo hakemezwa n'ayandi mananiza kugomba kujya kurahira kandi ntibibonekemo ikibazo ahubwo abanyarwanda yaba bari mu mahanga cyangwa bari mu gihugu tukabibonamo inyungu n'isi yose ikabibonamo inyungu murakoze bityo tubwira ko icyo kibazo nari bwoshe murakoze cyane. Birumvikana kwemera amasezerano ya Arusha tu de Rwanda National Constitutional Concordance bayemeye nta mananiza nta mpamvu yo kwererwa tujya Arusha tu. Birumvikana twava mu birindiro by'abaruda tujya kurahira. Birumvikana nabo bose BFPR inkotanyi tukabaha imyanya twabagegeneye. Birumvikana n'abanyapolitike b'imbere mu gihugu bose tukabashira ku murongo. Birumvikana n'abanyapolitike mpuzamahanga bose tukabashira ku murongo. Bose tukubaka igihugu cyubakiye ku bumwe bw'abanyarwanda n'iterambere rya bose n'ubumwe bwa bose apana kuri bamwe. Birumvikana ni muri uru rwego rero bakatugoye ngo twererwe tujya muri Arusha tu bakemera ko najya kurahira. Iyo ni plani A. Plani B birumvikana iyo ni bayinanirwa bagomba kwitaba nkuko twabigegeneye muri Ruda FPR inkotanyi n'andi mashaka yabo birumvikana bakorana bose tukababona Arusha bakamanuka Arusha tu muri Arusha kabiri noneho abaruda tuzaba twabwambariye twabyambariye. Birumvikana n'abanyapolitike bandi bose baba ku rwego rw'isi abafite amashaka n'abigenga bose birumvikana abo bose tuhurire Arusha nyuma tuzaba tufite impamvu nziza nyinshi ijana bityo rero tuhite tujya impaka n'ingiro tuyishireho itegeko nshinga rihuriweho na bose ab'imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga kandi bigende neza ntibimere nka ya yindi Arusha wanu uko bapfunditseyo amasezerano noneho agapfubira mu nzira ntiyashirwa mu bikorwa agateshwa agaciro ayayo agomba kubahirizwa byanga bikunda byanga binoga ku mutekano wa bose tuva mu gihugu tujya Arusha tu amasezerano Arusha tu. Birumvikana no kugaruka dutaha umutekano be wose. Birumvikana iyo miryango mpuzamahanga yose igomba kuba ihari abahuza umuryango w'abibumbye akanama k'amahoro ku isi Security Council kagomba kuba gahari. Birumvikana European Union izaba yatereyemo ihari African Union ihari. Birumvikana East African Community ihari nizo za shepezeri zose n'indi miryango itandukanye. Birumvikana n'imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu ku isi hose igomba kuba ihari. Birumvikana amasezerano ya Arusha ikizayavamo nicyo kizitwa de Rwanda cyangwa tuyite National Constitutional Concordance tupfundika ayo masezerano itegeko nshinga y'abanyarwanda rizasigasira abariho n'abazabaho noneho risigasire n'ababayeho batakiriho. Birumvikana ni muri uru rwego rero nta mananiza nta kindi cyose nta kondisiyo bitabire amasezerano ya Arusha cyangwa
batubwire tumanuke mu rugwiro tujye kurahira ariko presidence tuzoheta abaruda tuzayimurira birumvikana Kanombe muri headquarters z'abaruda tuzobaka igorofa ive Masaka ni Kabuga yerekeze igiye inyure Kamonyi mu karere ka Kamonyi birumvikana ihizagera igorofa ndende igera hafi ku kwezi noneho bose ibiro byose n'amazu y'abaturage bose bagiremo ingano yabo y'ibyo bari batunze birumvikana kandi by'iterambere noneho n'imihanda izajya inyura munsi nta kintu kizabangamirwa birumvikana ibiro nuko perezidanse izimuka ive mu rugwiro hariya hanyuma tuhite tugira perezidanse imwe y'u Rwanda ya Repubulika y'u Rwanda izaba impuzamahanga ishobora no kwakira inama mpuzamahanga zizajya zituruka mu mahanga hose kuko u Rwanda tuzarugira umurwa mukuru wa Afurika na Afurika tuyigira umurwa mukuru w'isi birumvika u Rwanda ntitugomba kurusondeka muri iryo terambere ryiza kandi rishobora kwakira benshi icyarimwe kandi mu gihe gitoya birumvikana bitanga umusaruro mwiza ntayegayezwa ni muri urwo rwego rero amasezerano ya Arusha kabiri ni ngombwa birumvikana National Constitutional Concordance ni ntagisibya igomba kubaho tugakora umuti uwo muti ukaba umuti w'igihugu ukazaba n'umuti w'akarere k'ibiyaga bigari n'uwa Afurika no ku isi hose abasirikare bakarinda ubusugire bw'igihugu twe tugiye Arusha n'abapolisi bakarinda umutekano w'abaturage n'ibyabo birumvikana ni muri uru rwego rero byose twabyitayeho twabigegeniye neza muri ruda bigenda neza n'imiryango mpuzamahanga bose abafite ikibazo cyo kubaza babaze ku nomero ya perezida wa Ruda ku Gasaraba 250 7834 26 6222 bihamagare perezida wa Ruda babaze icyo ari cyo cyose wenda badasobanukiwe cyangwa batumva neza cyangwa n'icyo bumva neza nacyo bakibazeho bakomenting bagira icyo bakivugaho batange n'ibitekerezo byabo uko byagenda kandi batubwire itegurwa y'amasezerano ya Arusha uko agomba gutegurwa nibyo byose baduhe feedback birumvikana abefuperi inkotanyi mu rugwiro nabo bumvireho nabo baze kuduhamagara kuri iyo nomero dusobanuye haruguru hariya batubwire aho bahagaze nimba bazajya Arusha cyangwa bazabirangiriza mu gihugu mu nzira y'amahoro muri demokarasi yihuse y'abaruda ibyo byose babitubwire nimba babyanga bashaka kongeraho option ya gatatu bavuga ko bazabikemura mu nzira yabo y'intambara cyangwa y'ibindi buryo birumvikana bashaka kumvikanisha ko ngo serivisi batanga zinoze ko badashaka gutega amatwi ibibazo byugarije abanyarwanda mu Rwanda birumvikana ibyo byose bagomba kunyuza kuri iyi nomero bakatubwira aho bahagaze birumvikana twe twamaze gufata icyemezo abaruda n'abaruda kazi kandi kutuzindirana ntibadusubize icyo ni kimwe kumenye gukora bya bindi bamenyereye aho babahamagara aho babasaba serivisi bakiraza Nyanza ntibatange serivisi bakaba bapinga bakazana agapingane ku muntu bagasuzugura umuntu ibyo byose tuzaba tubisuzumira hamwe ibyo byose bishobora kuzabazanira ingaruka zitari nziza birumvikana bo bagomba kwitabira amasezerano ya Arusha kabiri birumvikana tugakemura ibibazo cyangwa se nkajya kurahira bose nkabarindira umutekano n'imitungo yabo n'imiryango yabo yabakomotseho n'izabakomokaho birumvikana umutekano w'abaruda uzaba ari smart tuhagaze neza kandi mu ngingo zose nta muntu uzarenganywa ibyo byose byagoye abanyarwanda twe tuzabikuraho ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda ariko 100 nizo kutumanura Arusha
ubwo rero bahitemo hakiri kare batubwire hakiri kare birumvikana kuko maze kwakira ubutumwa butandukanye hirya no hino mu miryango imwe n'imwe ku rwego rwese bavuga ngo icyo kibazo n'icyo gisubizo n'icyo koko kandi birakwiye bikwiriye abanyarwanda kugira ngo bave mu mahane n'akarere k'ibiyaga bigari kagira umutekano u Rwanda rugira umutekano Uganda igira umutekano DRC igira umutekano Tanzania igira umutekano Burundi bugira umutekano ibihugu byo hafi n'ibyakure bigira umutekano abanyarwanda bagira umutekano ntibongere kwicwa ntibongere gushimutwa ntibongere gupakirwa mu magereza uwo muco mubi wokamye abanyarwanda n'ubutegetsi bw'u Rwanda ibihe byose tubumareho hanyuma abanyarwanda bashi bizane bagira umunezero w'ibihe byose bisanzure mu bwisanzure nta butanusurite nyakubahwa perezida wa mbere na mbere mbere yuko ngira ikintu ngira muri kamanda ngushimiye kuko burya nk'uko ujya ubivuga amahoro si amahane kandi kumvikanisha uburenganzira bwa muntu igihe tuzatwamenye ko ni ngombwa amahoro ni ngombwa kwishyura ukizana guca ubushomeri igitugu n'ubwikanyize ni ngombwa aho tuzaba dukoze umuti w'igihugu nk'uko ujya ubivuga uzita umuti w'igihugu kandi azaba ari umuti w'igifute urambye ku mahoro y'abanyarwanda kandi amahoro burya si amahane ubu ufite ingingo zawe tayari ijana wamaze kuzitegura zo kugira ngo aba bagabo mucoce ibibazo bivugutirwa umuti arusha ya kabiri ni ngombwa kandi niyubahwe nanjye ndabivuzaho ndaha ahangaha kabisa mu gihugu cy'abaturanyi cy'Ubugande nk'umunyarwanda nanjye ukunda igihugu cye hashinga umuhate muri Japani wavuyeyo niyo mpamvu nabonaga unyuze kuri street runaka nyibonye noneho mpita nyibuka ko nayibonyeho mu karere k'ibiyaga bigari urakoze cyane kandi you are welcome back from Japan Tokyo Yokohama Nyagasaki Honororo Yes, yes. Njyewe nari mukutse mu Buyapani aho Imana yari yarangiriye impuhwe njya kwiga nanjye ndi umwe mu Banyarwanda batari babashije gukomeza amashuri ugasanga rero nagize abandihirira amaze kundihirira nsubira mu ishuri nari mvuye kwigaho ibintu bijyanye na business na information technology ubu ngubu nasubiyeho ababyeyi banjye bari turi hano za Kampala muri Uganda ariko kubwira ko MTN kuba twavuze tuti reka mpamagare perezida wa Rwanda tuvugane ariko se perezida dukomereje kuri ingingo y'amasezerano ya Arusha kuki noneho abaruda muravuze muti amasezerano ni ngombwa kandi niyubahwe niharamuka hajeho uruhande rumwe runanizanya ku masezerano bitumvikanweho kugira ngo bagore cyangwa bagondagonda ayo masezerano Arusha ntiyumvikane kwego kugora ayo masezerano nabo ni ukwigora none nindamuka bishobotse habayeho kutumvikana ko kugira ngo mumanuke Arusha ndetse no kugira ngo abaruda bajye kurahira bigasa nk'ibitinda bigorana kuko abavuga cyane n'abafite power ubungubu bavuga bati ntabwo tubona twagiye muri Arusha gira kamesaje uragenera ubabwire murakoze cyane rwose Arusha ni ngombwa Arusha ni itegeko turabategeka ntitubasaba ni kubw'inyungu zabo twe tureba kure ko bashobora kubyanga bikabagiraho ingaruka bikazagira n'ingaruka ku bana babo abuzukuru abuzukuruza ubuvive n'ubuvivure birumvikana urabona ko Habyarimana yatinze kwitabira amasezerano ya Arusha yo ayo masezerano ya Arusha ya mbere aza kubaho muri 80 ingaruka zabaye ku Rwanda n'abanyarwanda ntiziba zarabayeho bityo rero abanyarwanda bagomba kwiga kureba kure bagakumira akabi kabije hakiri kare nkanjye umusaza w'umunyapolitike mwiza ureba kure kandi nkakumira n'akabi kabije akari ko kose kandi nkaba umunyapolitike mwiza w'amahoro kandi umuhanuzi w'ukore birumvikana Arusha tu ni ngombwa bagomba kuyitabira nta mananiza FPR inkotanyi bakaba bakoreye abanyarwanda umuti kuko nabo bagomba kuba barakuye isomo ku bwa Habyara gutinda kujya Arusha nabo gutinda
gukemurirwa ibibazo ko byatumye bibyara ibibazo bahora babwira amahanga ngo urwanda rwagwirirewe n'amahano n'ibibazo ibyo byose barabizi neza ko ibibazo byagwiririye urwanda byari gutinza amasezerano y'abanyarwanda yagombaga kubakemurira ibibazo birumvikana arusha wanu rizariti icyemezo cyafatiweyo kuva cyarapfubiye mu nzira n'ikize muri Repubulika y'u Rwanda gishirwe mu bikorwa icyo nacyo kubera cyaze gikererewe byateza ingaruka zikomeye cyane turategeka tubwira abefuperi inkotanyi bitabira amasezerano ya Arusha hakiri kare bakimara kumva ubutumwa bw'abaruda n'abaruda kazi n'utoroda duto tutarafatiranga muntu n'inshuti zacu izo hafi n'izakure bityo rero bitabira ayo masezerano y'amahoro kugira ngo amahoro asasagare hirya hino mu Rwanda East African Community na Afrika no kwese hose birumvikana kwitabira amasezerano nta mananiza abirumvikana abaruda bakajya kurahira FPL tukabarindira umutekano n'imitungo yabo na Paul Kagame birumvikana ni kubwe inyungu zabo n'ababakomoka urakoze cyane gahunda aha ngo hamagariye ndi interpret cy'indege nyuma mbishi ndege nyura hejuru ariko mu busanzwe n'abantu bawakiseka na banyakivara mwabanye barambwiye ngo nza gusuhuza cyane nabo babagukurikiranye ati kabisa mukomere bazaza mujya kurahira kuko bumva ko mujya kurahira imipaka izaba ifunguye umuntu wese feri ya mbere ari kwishungira mu rubanda ukoze neza uhashinze umuhate unsuhurize izo mpunzi zose z'abanyarwanda ziri mu nkambi mu masettlements bose ubabwire akarengane k'ibihekane n'ibyago bafite n'ibyaha babakorera abashimutwa bose tuba tubibona kuri shaterite barabashimuta bakabahohotera bakahura n'akarengane k'ibihekane barangwe no kwihangana no kwifata neza kandi bitongera umutekano babe maso batana amatara magufi na maremare muri maso batane amatara ku maso bayoke barebe kure bamenye uwo bagenderera uwo bavugana nawe uwo bagendana nawe birumvikana n'ubahamagara n'uwo bakorana nawe birumvikana kandi ubwo butumwa bubangerezeho abanyarwanda bose bari aho bose barangwe no kwihangana gutahanira zima birumvikana kurahira kwacu mu gihugu bazava itangazo bishyirwaho gahunda cyangwa biturutse mu masezerano ya Arusha utudirisha ni tubiri bizaterwa nako FPL inkotanyi ihisemo kwinyuriramo kugira ngo amahoro y'abanyarwanda asasagare mu Rwanda no mu banyarwanda bose no ku mitungo yabo n'abana babo urakoze nyakubahwa perezida wa Rwanda none njyewe turibaza kuko ufite n'ubunararibonye kuko yaba ya mbere ya Arusha Conference yo muri 1993 warayitabiriye Imana ishimwe ari namukuru wari waranize mazuze n'ubwenge uzi ibyo bari kuvuga nturi nk'abandi batarira batazi nko pe wari wari uhibereye na ya kabiri uzaba uhari uhibereye nihagira uruhande rumwe ruvuga ko abagomba abahagarariye urwo ruhande batabashije kuboneka ese mu ngingo z'amategeko mpuzamahanga mpuzamakungu bagegena ko barusha gute baremera baruda bazajya kurahira cyangwa bazabanza batange convocation bategereze ko abayobozi b'uruhande rumwe bahagera ntihagira ababura kandi barabagiye gihagije cyo kwitegura bakabura nibabura umwanzuro muzawumvira Arusha cyangwa bibabwira muri Kigali ese batazabyigine bati oya buri kintu cyose kigira uko cyagegenwe habi kigira plan A kigira plan B kigira plan C biterwa up to plan Z birumvikana twabaruda
tugira ubukoryo bwinshi, tugira ubuhanga bwinshi, kandi kubera turi bihangange mpuzamahanga mpuzamakungu, birumvikana turi Abanyarwanda b'inyangamugayo ryahamye, bakora umuti kandi bakorera bose nta vangura iryo ari ryose. Nimba nabo bayobora Abanyarwanda bose, bagomba kumva aka kamo bakitabira amasezerano ya Arusha tu, nta mananiza, birumvikana kugira ngo hakemurwe ibibazo byugariza Abanyarwanda, nk'uko nabo basabaga Habyarimana kugira ngo yitabire amasezerano ya Arusha hakemurwe ibibazo byari byugarije Abanyarwanda. Ni muri uru rwego rero bagire bakwa ahubwo vuba na bwangu, kandi batubwire kuri iyo nomero twabahaye haruguru, cyangwa akanyisubiremo batazitwaza ko batayumvishe. ABFPR Inkotanyi bose bahamagare ku nomero ya perezida Nyaperezida wa Ruda mu Rwanda hose, ku gasaraba 250 78 34 86 22. Bihamagare perezida wa Ruda babaze ibyo babaza, noneho bigwisha mu murongo w'amasezerano ya Arusha tu. Birumvikana icyo nicyo cyifuzo nabifuriza, naho iby'amananiza yari yose baba binaniza bigora, bagora n'abana babo, bagora n'abuzukuru n'abuzukuruza, ubuvive n'ubuvivure. Nyamwanga kumva ntiyanze no kubona, ariko twe tuzabarinda kubonabona. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Ruda. Mbere y'uko tujya ku bibazo bibiri bya nyuma, mukeka usanzwe ukorana ubakweho mukorajeyi mu masegonda nk'abiri cyangwa rimwe, kuko ngira ngo ibyinshi banabisobanuye, maze tunabyumve, tunabyumvirize, tubiyakiriza, tubyumve cyane. Gira umwanzuro utanga wo kubigondagonda, tubicoce, tubirangize, kugira ngo tubone kujya ku gice cya nyuma cy'ikiganiro mu masegonda nk'abiri cyangwa rimwe. Murakoze. Birumvikana amasezerano ya Arusha tu, National Constitutional Concordance FPR Inkotanyi bafati ya mbere bayitabire, Abaruda bo bari tayari bariteguye bingana 600%. Birumvikana n'abandi banyapolitike batavuga batanabona ibintu kimwe na FPR Inkotanyi b'imbere mu gihugu, nabo baza bari bwumve kano kamo bazahita babyitabira nta mananiza, kuko icyo bakeneye we ni umurongo igihugu cyagira cyayoborerwaho, atari akazu kayobora, atari itsinda ry'abantu b'abatekinisiye b'abatekinikaje bayobora. Birumvikana ugasanga ibintu byose byarapfuye bikajya ku gatwe kabo. Birumvikana n'abandi bagomba kugiramo uruhare mu kuyobora igihugu, abanyapolitike b'imbere mu gihugu, n'andi mashaka yose n'abigenga barimo. Birumvikana no ku rwego rw'Abanyarwanda bari mu rwego mpuzamahanga. Birumvikana n'imiryango mpuzamahanga yose bazatubera bahuza bazaba bahari, noneho dukemure ibyo bibazo by'Abanyarwanda, tushinge itegeko nshinga rihuriweho n'Abanyarwanda bose b'ingeri zitandukanye. Birumvikana n'abanyamahanga bazagana Abanyarwanda iryo tegeko nshinga rizakoreramo, n'imiryango itagengwa na leta byose. Birumvikana bose twabitayeho mu mpamvu nziza nyinshi ijana tuzapfundurira ku meza mu masezerano ya Arusha, tujya kucotsa ibyo bibazo byugarije Abanyarwanda muri ibyo biganiro mpaka bya politike. Noneho igihugu tugihe umurongo ntayegayezwa, noneho dukore umuti Abanyarwanda bose batahuke ikibazo cy'ubuhunzi n'impunzi kirangire gutyo mu karere k'ibiyaga bigari no ku isi hose. Birumvikana n'imbere mu gihugu ubuhunzi no kwimura abantu mu byabo byose birangire, noneho mbereke uburyo tuzajya twubaka amagorofa dutuzamo bose, kandi buri muntu abona ingano y'inyubako ingana n'isambu ye. Birumvikana tutitaye ku miryango izajya ivamo. Birumvikana amafaranga arahari, amamiliyaridi n'amamiliyaridi mu madorari no mu mapawundizi, ubushobozi turi nabwo, haba mu bitekerezo, haba mu bushobozi bundi, rwose tuhagaze bumetarike Abaruda ku isi hose. Twafashe ibendera ry'Abaruda turarimanika. Birumvikana isi yose buno butumwe bwumve, bajye bahamagara ku nomero twatanze ruguru, Abaruda n'abatari Abaruda, noneho babaze. Kubaza bitera kumenya, kutabaza
bituma umuntu atamenya akazarinda asaza atamenye ariko kubaza bitera kumenyuka rinda ukura usobanukiwe waramenye byinshi none nawe ukazabiraga abana bawe Sore, bazi bibazo biri mu murongo w'amasezerano ya Arusha iby'abana uturuda duto tutarafatiranga muntu mu gihugu hose tugomba kuba ha discipline n'umuco mwiza twagegenye impamvu zeza nyinshi 200 mu gitabo zirahari izibarengera kubaha ikinyabupfuna ikinyabupfura cyiza n'uburezi bwiza uburere bwuzuza ubuziranenge bw'uturere twose 30 twa Repubulika y'u Rwanda birumvikane ibibazo byabo urebe uburyo ubiparaphrasinga cyane nicyo kuko hari ababyeyi nyine babyibaza kandi buri rugo twavuze ko nyine bagomba kwiga ikinyabupfura ndanga abantu cy'uturere 30 ako nako karakanyizemo ngira ngo n'icyo cyari nacyo kibazo wenda cyari kijemo kuko tumaze iminsi tubibona nyine mu mbere y'uko ruziza kurahira abana bibaza icyo baba kigeneye urakoze cyane kuri nengabwiye ngira ngo nta n'ikindi gihari mikorovorine zose bamarinemo hanyuma uduha umwanzuro tunasoza n'ikiganiro wakoze imana bumvisha wakoze kwitabira Banyarwanda kazi mwese abari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga ibitsina byose abize n'abatariza abakire n'abakene mwese aho muherereye hose igisubizo ni ruda igisubizo ni amasezerano ya Arusha 2 birumvikana National Constitutional Concordance y'abanyarwanda izashyiraho akazoza k'abanyarwanda bakuze n'abakiri batebetse na byose birumvikana havangura iri ari yose turetse iteka birumvikana amagereza yose turaje tuyahinduremo bihu birumvikana amahuriro y'imyigishirize y'abanyarwanda tubigisha imyuga birumvikana ibigo by'imyuga ni ubwo tugiye kubihindura tureke gufunga abantu muto gufunga abantu twitwaza iyo mbunda iyo ntwaro yo gukandamiza abanyarwanda tuyikureho none tugiye kuzana insimbura gifungo bajye bakora kuva saa moya kugeza saa sita zo kumanywa bigira mu yindi mirimo abajya kwiga abajya gucuruza abajya gukora iki bibanira n'imiryango yabo birumvikana biteza imbere bateza imbere n'imiryango yabo bateze imbere n'igihugu n'akarere k'ibiyaga bigari na Afurika n'isi yose birumvikana bashiri mu ngenge birumvikana abantu bose amahoro masamasa kandi amahoro samahane bitabira Arusha nk'uko twabibasabye rwose bemere hakiri kare bareke kunaniza hakiri kare badategereza ababyihoye iki bazaza kwihora ugasanga bamwe bari kuyabangira ingata iburasirazuba abandi bayabangira ingata mu majyaruguru abandi bayabangira ingata mu majyepfo abandi bayabangira ingata iburasirazuba bavuga ngo twategereza bazatunesha ngo twategereze babyihoye iki birumvikana Yona Habyarimana amenya ko babyihoye iki bazaza birumvikana yari kuba yaremeye hakiri kare muri 80 ntategereze ko baza birumvikana ne FPR
efuperi nkotanyi bemere hakiri kare bareke gutuma igihugu bagitamukanga bagitamukangaratete ngo bihagararaho bibe ngo bumva ko bafite bitwaro biremereye imbunda ikemura bike umutoto w'imbunda nta kicemura urangiza urasenya ibyo wubatse amagorofa yose wubatse intwaro y'imva Uganda imbunda irabisenye kararika hasi kandi kararika hasi n'abaturage wateye inkingo ngo bazarambe none babatakirambiye ni wowe ubugiye kubimarira ukoresheje izo mbunda waranguye muri GDP yabo ukaza ukabiyitura none ugafatanya nabo babyiwe ikimuketsa rubanda birumvikana icyo gihe hazabaho inkiko mpuzamahanga zizabahana moja kwa moja birumvikana kubera banze kwitabira amasezerano ya Arusha bayaca amazi agasuzuguro kazahanirwa birumvikana kubyumva no kubisobanukirwa no kubishyira mu bikorwa birumvikana ni ingenzi kandi kubw'inyungu za FPR inkotanyi n'inshuti zabo birumvikana kuko bishobora kuzabagiraho ingaruka zikomeye cyane abana babo abuzukuru abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure murakoze cyane buno butumwa butugereze ku isi hose aho FPR inkotanyi baherereye n'abaruda bo babusamiye mu rw'inani muri inani kuko abaruda bo bafite code satellite urumva barimo gukurikira buno butumwa buroringa bugwa kuri satellite yabo bo barimo kubwumvereza birumvikana baruda aho muri yambu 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 FPR inkotanyi mubabwire bamanuke Arusha amasezerano ya Arusha dusinye national constitutional concordance ikemura ibibazo by'abanyarwanda bose nta vangura iryo ari ryose rizamara ibihe byose kugeza Imana aho izagarukira kuzana ubuyobozi siyo kurase ubuyobozi bushingiye ku Uwiteka Imana ize gukuraho siyo tekinokurase ubutegetsi bw'itekinika bw'abategetsi bategeka n'ibidashoboka nuko ngoko ubwo turimo kubabona aho mugeze kuri izo nyubako ndende mwasubirana ijambo kandi munsoreze abo bantu bose bateraniye aho hose mubabwire umusaza w'umunyapolitike mwiza barafinda Sekikubo Fred arabasuhuza mwize narye bwite rwose yambu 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 birumvikana abanyarwanda bose amashingo kakikaki ku masezerano ya Arusha kabiri birumvikana national constitutional concordance ni ngombwa ni byiza bizagirira abanyarwanda n'abanya East African Community umumaro umutekano uzatengamara nta mutekano mucyo zongera kurangwa birumvikana mu bategetsi no mu butegetsi hazaza ubuyobozi yego urakoze cyane udusuhurize fast lady mukankaho n'abaruda batoya nabo turababona turabakunda kandi twizere yuko tuzaza twese tugahura twese birumvikana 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 fast lady ngo abaturage bose mubamutahirize
parafinda sekibo Fred umusaza ukure wakataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200 mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali.